Nguhaye ikaze ndizera ko umeze fresh, ndizera ko ibintu ari amahoro cyane, ndizera ko ibintu ari bien sana, ibintu ari umutekano cyane kabisa, ndizera ko ibintu ari amahoro. Tukadu segma tukanja rejenya mfuga ni yeye we murera. Ubungo bure runo gutangiza ayo na mavubi tuyavuga imyato ayo na mavubi noja ayo mvuga iberere kasha ubwo rero turaza kuyitsaho cyane tugenda tuvuga byinshi biri kugenda biyavugwamo ariko of course no muri iyo murera turaza gucamo gake gake tugenda tumenya was popping hanyuma ubwo tuze kujya mu matransfer ari kugenda avugwa ese bimeze bite byose muri rusange wowe cy'ubusabwa ni kimwe ni ukubana natwe ubundi tukagusesengurira ibintu bikagenda neza cyane ubundi nkwibutsa ko ku munsi w'ejo ku isaha y'isaa 3 za hano mu Rwanda ari nazo saa moya za hariya match igomba kuba iba ubwo no Rwanda ni ikipe y'igihugu ya Benin ari ya Abidjan muri Cote d'Ivoire akaba ari uko nguko bimeze amatransfer y'Iburayi ari kugenda yashyushye abantu imitwe iri gusatagurika ubwo byose turagenda tubivugaho cyane ariko turaza guhita hano mu Rwanda niho haba hari amakuru menshi kanyarwanda bari amakuru menshi cyane ubwo ndaba ndi kubera mugenzi wanjye nkuko bisanzwe ariwe Ejidos turaza kuba tubana gatanu kuri gatanu ubwo kera kabaye rero tudatanatinze tugomba guhita dutangira mubaza cya kibazo cyanjye cy'abatara Jide nimba watamiye wahaza byagenze bite nariye cyangwa hari ukuri cyane uhage oya kandi warambwiye ko ikibazo wabonye cyarakemutse ikibazo winjiranye mu mujyi wa Kigali ntabwo ikibazo gahindukize gase n'agakora kave gate second like this gutya se ikiza cyabayeho muri ino minsi nuko buriya televiziyo ukuntu zisigaye zimeze nta kibazo abantu barahumeka cyane ubundi bicara aho bagumeza utyo uyu muhungu rero abatumye dusongamana oya ntari bi kumbe natanyuramo n'urushishi njyewe nariye meze neza ariko njye nkunda kubikubwira ntukabe inteza rugo ako ndi bogari kabisa mwidutera benshi guta umutwe warakoze ejo hagira azi ryo shaza ubufite ishaza ry'iki ngo ndi boga uragira ngo nkomeze ngane na kwa kundi nayo ifite umutwe gusa kwe rega nigeze kuba ku gihe umutwe ariwo wagaragaraga kuri penke nini cyane ariko wayishyize hedisi iya penke kwa rufite penke ariko nigeze kubona rimwe ahantu twari turi sinzi umuntu washyizemo ntihari sinzi platifomu yawe imwe yashyizemo Facebook abarakubonye none hari ukuntu wiranye agatari yabiri gumaguma wambaye umupira wa RBA uri kubona ba Kamara nyabona ba Maurice ubundi rimwe uri mu mavideo uri kubwira Maurice ati ibintu bimeze gute abantu barasetse amarira araza mu maso avuga ati burya rero nta Imana itakuruze ngo Imana ahabwe icyubahiro ku bwa Bob urumva abantu bajya gushima Imana rero biba bikaze ubundi ndinda ko utayishima rero none abandi bakubona bagashima Imana abandi niba bambona bagashima ndinde Imana imbabare waruvuze ati kweri ndi bogari bitewe naho waturutse umva nushake Mana ushimwe rwose shima Imana nawe ubwawe wishimye nko mu myaka ibiri uraba wireba uvuga uti urebe video zawe zo muri 2024 uvuga uti kweri ubu nariho ikintu ntahamya neza ni ukubyibuha wowe najya kubwira ko ukungana wari ubyibushye kundusha oya bo nyine abantu bagira abantu bagira amaraso sibyo cyangwa se nuko buri akenzi kujya kuri Facebook bisa n'ibyamugora agiye kuri Facebook nibwo yahita aterekamo nk'udufata abantu bakihera ijisho nawe yarakubonye ahubwo nawe mu bakubonye gahe yararimo ahubwo ngiye cyo mubwira wewe hari ugiye ufite abantu babyumve hari ugiye ufite amaraso yo kubyibuha cyangwa se n'umubiri ariko njyewe reka nawe wayagira wabonye nkagira nka kitambi nanjye wabonye rugaje atatangiye kitambi itatangiye ngitangiye izatangira ryari yaraje kera cyane yari deje rwose nitama kubyibuha byagiye biranga neza burundu n'umuntu witwa Pati Abarugira
Aha, ngere nshobora kuba namera nka pati. Kuberako maze na Maurice yarabyibushye. Mfite onshingira. Maurice twabonaga atazigera byibuha. Namubonaga ntiyashyiraga babyitaga ngo kudashyira. Iraso ku mubiri ntago yashyiragaho. Ariko ngo bitamani. Najyaga mu telestore nk'umwana abanza rufite ikiryi siguza. Itamani itama. Wabonye no kuntu byibushye? Cyane. Amafaranga ni sawa. Cyana ni. Bura nawe nuyagera ugashaka kugira babikanga. Nibikayananiza. Zajugunye. Oh yes. Ningira amafaranga kubyo babikanga? Uzajugunye. Mfite ubwoba rero ko ntazabyibuha. Ahubwo abantu bazabwirwa n'iki ko nayagize. Ufite Karimu? Ntabwo ufite Karimu. Nintabyibuha abantu bazamenya gute ko yagize. Ko amafaranga nyafite kuko ubu ntatandukanye. Uzajya uyatanga, uzajya uburesinga abantu. Baburesinga se? Bo barakuburesinze. Ndimo ndahasoringa jenyine. Iryo shaza rero ufite. Ubundi kandi ikintu bavuga ko kubyibuha akenshi ntabwo wabyibuha ufite ishaza. Ubwo ushatse uvuga iki? Nitandukanyije no statement ya waravuze ejo bundi ngo nta muntu byubu ufite ngo umunabi rwose ariko wari wa harabuye ubona hari abantu mbona afite umuneza kandi batabyubushye ariko nyine wari wabona umuntu byubushye sibyo nyine like kugira amahano ugira ibintu by'umunabi arega kubyibuha mu bundi buryo kubyibuha hari ibintu bitabakurikizwa iyo umuntu abyubushye aba afite imbaraga nke nge niko mbibona njewe bafite imbaraga ugira ngo se twajya wajyamo Kiyesa n'ukunjyamira. Yema no kukugonga. Yema ngongana. Bose ngaba bataka bamavuga. Kugonga. Nda nerija. Mangonga. Ah. Wangonga ariko bundi abantu babyibushye numva. Bameze nk'abantu biteteye. Na munabi rwose. Ariko nabananutse nabo ntashaza ntago isobanuye ko tuba dufite ishaza. Eh niwe abantu ba mbere. Kandi zisari kibaza gi. Kandi ubona kangana n'iki? Ye bihogo. Ye. Iki se? No minis. Best sports journalist of the season, female. Karere mama. Kareko. Ishimwe Adelaide Ida. Narigogo. Narigogo rwose. Ubwo igihe mu ndagiye uwo hagati. Kareko. Hafafi. Uragiye Karere mama se? Cyane, cyane. Karere mama ibyo watwaye birahagije. Ako se kuki baba batashyizemo n'abandi? Abahe. Ntuze ntakivuga ibyo mu Rwanda se? Inde se? Wawe ndo muri BNBF mu mugenzi we. Cyangwa nakuzana amazi Karugenge Yvonne ishwe Karugenge niwe gusase none se hari uwitwa Vida waracyari hazingire ngo si umuzi ninde uwo bita Vida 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 wakoranaga n'umwe ejo twari kumwe hano Vida sports updates Vida sports show Vida nyibona njyagibona nawe nabonye ari umukobwa uri muri abizamo neza ahako se babagende ayiki ayiki ya na Vida turamusubira hari ikintu wiketse ubwo Oya, yezuze kazi. Yeka vida nagashuti kanje. Ngiye nabonye ko ntago numve ko muziranye. Oya nge ntabwo nziranye nawe. Ngiye turaziranye. Nge ndamukurikirana ntago nziranye nawe. Ariko mu buryo bwo kugira ngo bongeremo abantu benshi. Nese batatu nibo bahari bakora imbuga z'imikino gusa. None sa rundi. Uwo Karugenge siko atamushyizemo. Karugenge kandi ndaga ko kuba arimo. Neza Karugenge kandi nka byahindi byaheme na Sam Karenze. Kavida sakaze. Gisende namuzi ku ishusho. Noye rero. Twatrivuganira gakeke. Nari nkatangaye. Waburi kindi. Nabwiye ejo ngo ufite icyo bita irobanura ku butoni. Ryiki? Abakobwa nibo babundi. Aha. Vida ubwo azajya mu mwaka utaha. Mwaka utaha saho zaba ari muri siri. Bashingira kuki? Nakomeza. Ariko rero harimo n'ikintu nakwita. Ushaka ko bashyiramo na Serafine Uwineza se? Cyo kumini. Ni muri porta bisanzwe. Serafine Uwineza. Wese reporting izintuze. Izimikino. Hari ikintu kuki? Bafashe abanyamakuru 8 gusa mu banyamakuru barenga amajana 2 bavuga imikino mu Rwanda bakariwe mu bagabo bakariwe batoranya harimo abandi riga ubusa niba bacyane cyangwa bashatse kugira bakenye mushyiramo benshi urabona nka kuri mu bihembo bya Ballon d'Or bagahera ku muntu wa 30 abizi ko atazayitwa riga akavuga ni stage nayigiyeho kujya stage kujya abantu 8 gusa akamemo babashatse kugaragaza abandi ko ari hasi cyane fata na Bob umutereka yagende yidagadure kuri stage no humble na Tane yambara ibintu by'ibitishati nge. Sawa uri kumwe na Rugangwa n'icyo kiza cyawe. Aho Rugangwa urabari. Nkakubura. Sha ubwo icyo gihe natambira abantu ariko gushaka nkabane. Kandi baba batatubwiye ko tugitwara nuha mubona nawe. Nubona ari muri Serena. Usamenye ko yagitwaye. Oya ariko mugomba kujya gusapota. Mufitemo se akantu kantuze. Kiki? Ka kubwambarenga.
kameze gate kuba ufitin oya none se kuki mutaje ngo muna ariko uza aribyo hari abantu benshi bazavuga ngo ngo ni ntagi twasimaboneka usange nubundi ese none se reka nkubaze usange nubundi uhari baretse gatoya icyo bintu byumvikare neza urwo nuko tarajya mu bihembo byo gutanga uyu mukinyi w'ukwezi buryo bya Premier League urumva niba ara nerija azabizi ko ari buri bugitwa yambaye neza na Ballon d'Or ariko nuko nguko ibyo ni ibintu bisanzwe azabizi ni ibintu bisanzwe ariko nawo bizi ko utari we noneho uwo bahanganye ntagajaza nze rwanda jihad yaje gutwara igikombe ababizi ko ari bugitware ndabyumva ni nawo uza wenyine ariko ibyo byagacitse kugira ngo ari iryohe n'abacuruza abanyamakuru n'abakameramani babone icyo bari yagakwiriye Premier League yagakwiriye kuba abantu bose ibatera amashyushyu amapfa ipfa ha iryumva eh kugira ngo inyota kugira ngo amenye se ni ngiye uri bugitware koko ariko niba haza amakano ko kubwira Samu kubwira Yeme kubwira Rugangura kubwira Rigana ati humura ni wowe uri bugitware ngwino tingwino abandi se batayimenye nabo eh bigera kuri bagata atangaza se atavuga ati ngiye no wone abana ati mwihangane kabisa twara abanye ariko byanyura nuko ntago mbishimye ariko bibaye nuko nguko nawe wari muri competition nawe wagenda ukamushimira ukamuhereza intoki ukavuga ati kiza warakoze kiza cyo mwitangaza makuru hamishanze ndashaka gutegura operation ryiki nubwo bayita operation je nikegeranye cyo kuvuga amashaza ari mwitangaza makuru ariko se kuki abafana babashinja yuko nguko mugaragara kuri kamera nuko mumwumvikana kuri FM atari ko meze mu buzima busanzwe gute ubundi abafana babashaka ko umubaho nkuko mukora ibana abanyamakuru nta mutima mwibagira ntibagiragira ibibazo nibazi n'iteranye abanyamakuru zibagirana ibibazo ntibaje bagira ibibazo bagirana ubwa base umwe wari batatu ne batanu batatu ngo 8 9 10 bonyine sa ahubwo mita ntunguru toki urugero nkande nande ntunguru toki ntunguru toki tunga kantunguru toki aha kurya ku gisimenti na hehe no kukakira se bara ni kukakira se buriya bakorera hera abafite rugo imeze gutyo irimo ibara rimeze gutyo icyatsi ni bahe tubyihore ako abajournaliste n'est pas non reka nkwereke ukuntu biba bimeze reka nkwereke ukuntu biba bimeze rero jerase ziba zirimo amva nkwereke nk'ubu n'urugero ahantu ibintu biba bitandukanye ntazagira ubinza nawe ahantu ibintu biba bitandukanye utapfa kumenya n'ukuntu ibintu by'itangazamakuru ari ibintu biri bizarre urumva nk'ubu ngubu inshuti ya mbere wenda mpere nzi ya rugangura ni igicumbi kubera ikintu bahuriyeho aho ushobora no gusanga simbivuze ushobora no gusanga undi mwanzi wa mbere ari mu itangazamakuru noneho reka nkwereke rero inshuti ya mbere ya danje ya nasire ni igicumbi nawe urumva gicumba ashobora kuba ari perfect azi kubana kubera ko banahuje umwuga byakoroha ariko ushobora no gusanga nanone ariko ufite gusanga abansi ntawe ubavuga aho ushobora gusanga nk'inshuti nk'umwanzi wawe wa mbere ari umunyamakuru birashoboka ari nka Egide yewe se wanyanga se nkure ku iki wankuraga ku iki gihe yewe unyanze rwose ntacyo wamubura afite na se none se nk'ubu wakwabigirana nk'ubu reka nk'ubaze wakwanga nka Jarike Asi yanze nyakinene ko ikibi umugani nka Jarike uramwanga umugani wa Rigani hakumushinda ku ifeza none se ni ngombwa ariko hari ikintu bibe bisobanuye umuntu uramwangira iki Teo bose babiri barari inyungu ineza y'umuntu nimutera gukundwa ntago bavuze ngo akanyenyeri ku muntu ko kamutera gukundwa rero akanyenyeri ku muntu ngewe rero ko kamutera kantera kumukunda cyane oya kagutera guca inkwa ukarambika gatuza asa ari kuri wa nta kigenda ubizi ko narukundo nka biri abivuga kuri Kigali Universe ngo umunyamafaranga afite amafaranga afite abantu bataraba ahubwo bamukurikiranye amafaranga bari kumunyunyuza ako nahomba oya umunyamafara ntago coach kare rwego rwo guhomba yararurenze ikaye arenze ubwo yarenze uruhomba ntagaburira abandi birire rero cyane sinabikubwira ariko ngo abakire bababizi ko umukire afite buriya byarangira afite depo ntago yahomba umukire afite depo gukuramo agakesi kamwe abakubona nk'umuntu umeze nk'umusaza ase coach gahera ubundi abahehe bwite main remain muri America se cyane ikaye Ano saka kontrole bya Kigali Universe gwa afita manager iyo wamaze gukira sibyo ibintu bya biritwara utereka hariya bikitwara
yomaze kuba umaze kubaka ibintu byawe n'ese ubusukuvya yavano kwezi nidukore yavano ukwezi ubukore yagiye Washington muri Rwanda de ntitwakoze icyumweru cyose yabibiri ariko ijisho ry'umuyobozi rarivuga ati nyabuneka nyabuneka nawerega riba ririmo kandi aba bari abakire bafite ba deje wawe banza bina hari muri minsi kandi kumwumva muri coach se nkwumva bamukada coach afite umuntu afite abantu bamuvuga ni muri America yikoza muri America iminsi ibiri gahita agaruka ese afite numugabo afite umugore n'abana cyane umugore bafite company ayobora aramenyekanye ubundi akiri kumwe na Bruce Melody gusa ntabwo amenyekanye ariko yinjirijemo abanyamakuru b'imikino barugaje yinjirijemo bafata ku mavuta kwikomereza baramuvuga koko ewana twigendere muri sport inkuru ihari akakanya breaking bad sad news bad sad news cyane kuba reyo oya good news kuba re nkubwiye kuba reyo ku bantu bose muri rusange nta mureyo yagwa neza itamugwa neza se uwo muntu ugiye kuvuga hari ifata kibanza bari bafite yaje mu Rwanda bazi nyuma yo kwiramanta nyuma yo kwanga nyuma yo gukeneswa gukereswa nyuma yo gusiragizwa nyuma yo kwanga kumbwa n'ubuyobozi buriho burangajwe imbere na namenye Patrick oye ubuyobozi ntabwo burangajwe imbere oye baratse gatoya niwe muntu wa mbere hari ufata ibyemezo ku kintu bitare kiritoma uramubeshyeye ejo bundi Jean Fidèle yavuze ko arengana baretse gato ndakotinga Jean Fidèle yewe nanjye ndakubwira ibintu noneho nzi noneho ngiyewe nanjye ubwo ari byo nyirwite yivugiye nibyo uzi turemera cyane noneho ari ugiye noneho eh ari byo ugiye yivu yakuwemo ngaho rwose ngaho cyo umwanya ni gwawe umwanya makanya ni dagadureja nitirana nitarekesha twisagarisene tuguma afite ka celebration ngo nagira mwacyo ubagiye kajyaje muri apel kweri niki oya ndakubeshye oya manza na devieta ndakubeshye iki tuguma risene muri hehe piara akosha cyakoza reka nkwereke nyuma yo gusiragizwa Pierre ishaka amatsinda nabizanye umva kandi nayo mbabare mbanze nyige hariyo mba none uyu munsi makanya arisene tugumasha muri apel nawe ubwa urumure ndabona nta gahinda ufite oya Pierre ivuga ngo yashaka abantu bajyana mu gahinda arisene warikeneye agahinda ako apel buretse gatoya amakuru ahari yizewe ku kigero cya 95% nuko nyuma yo kwanga kumuha miliyoni 20 ariko ari gusaba apel amubwiye ati icere iterekesha ngo tuzigume nabarage twarabakijije nabandi sete ngino sha nabakategeye tatoresha ntabwo apel irashaka swadi yo kumaza iki yo guhinduranya yo guhinduranya kubese nta ntabwo byemera ko apel none wikorera mu gihombo arisene numukinyi mwiza abazungu narakubwiye ngo umuzungu wese ugeze mu Rwanda oya sigaho niwe muntu avuga atangira ubuhamya atuye umuhungu tayeye ibintu akora ni ibintu impeccable ay nka data 3.5 muri apel sha ari iterete ku cy'5 cyo cy'idolari tuyisenge ari sene kanyarwanda imana mukoze umuhanga Imana iragwa ntimugura ni Imana imuhaye umugisha tubwo ubwo se yari aburetse gato yari mu batitire ba Rayon Sport tuvugisha ukuri muri iki gihe yari isigajwe inyuma n'amateka yari muri titire risha ibyo jambo ukoresheje ngo yasigajwe inyuma n'amateka none se muri Rayon Sport se hari imikino nk'itanu yamaze isa inyuma yo kugenda kwa Ruvumu Rayon Sport yahise iba ibana nk'iyasohoka amateka yarayisize pe apel agenda irandika amanota menshi cyane ari sene tuyisenge yamiye turi kumvamo harabura gatanu habura gatanu 95 tayari muri apel apel bifite gahunda yo kanyarwanda nziza aho yaba iherereye hose sari sene tuguma niwe umunyarwanda mwiza wari umwe iki gihugu wo kuba ari taranse ya mbere hanyuma buretse gatoya umurusha
umurusha bahe eh ashobora kwa nta warusha ari kari kumwe na babandi navuze gaperi bari kurwego rumwe bobo ntawe ndugaka aperi kintu ikora ubwo ibitego biratsinda Nyagatare ikindi atsinze nibyo mugurishije gaperi kintu ikora rero epi yarana bikubwira rekana nyo bikubwira aperi kintu ikora ntabwo ukinyi cyo mukinya igitego kimwe nabwiye kubwa sura yisanda yatsinze igitego yanga yabatoya ari mwigeragezwa arasinyishwa ariko gakanye ari ku ruhembe rwazagomba gusohoka bigeza akina ije kureba kanyarwanda nziza igomba guhera mu ikipe nkuru nta oya ntago bikirikanye ntago bikirikanye rwanda gusa n'abanyamahanga isiga bazana nabo ntakigenda oya kureba umunyarwanda mwiza ihera mu ikipe nkuru ikipe nkuru ihari indi mu rwanda nyuma ya peri ni leyo ntago umuntu ntago umunyarwanda wese mwiza muri leyo ahubwo cyetse n'ibya bindi by'ubukeba nyine yego bavuga bati reka tumukuremo ariko ntacyo bashingiye uwitwa uwitwa Freddy yigeze gutangaza akanga APR aravuga ati 2018 j'espère niba tari na 17 ati APR nta mukinyi n'umwe yatuguramo APR isikuramo 8 iyo kuramo kuba inubwizira bajyana ubiti bajyana rwose ariko ukoresha na hari imbaraga akoresheje zitari na nziza oya yese umwira mwirukanka yese yese bumugira imwambutsa dore kuri kapiteni wanyu Imana ishimwe ariko ahantu yamucije nabwo urumva ko naribi ako apesi yese kwereka ko oya zirambaraga ntago mbaze shaka umupira zirazikoresha mu kwita bisambo uyu ubuyu wayi bubaho oya bira ntago bikora aha byorere bira ntago bikora urumva abareyo so abareyo bararira bareyo mbarimo agatima tuyisengera isene tuguma kujya muri APR ntibashavuze ntacyo yaramaze cyane mu ikipe ya Rayon Sports gituma ajya muri APR kuko nakubwiye ngo abatitire Rayon Sports ivuga ifite iramubara akirimo mbwira abatitire muri APR kanzwe na forme z'imikino ingahe ko ni umukinyi ukiri muto ni umukinyi ukiri muto kandi amara kugera muri APR amavubi kategeya yaje ari muto amavubi tayazi arewe akumva amavubu ayo na amavubu iyo niyo breaking news ntari kugenda ntabanje kuba kubahera abari ariko bari magatima bo abari bari magatima abareyo bari magatima nta kidasanzwe ahubwo APR nkibaza oya harya muri gahunda yo kwirukana ntacyo wendaje gusimbura abo yirukanye ariko se abakinye APR reka nkubwira ibyo twaganiriho na wa mwana ejo twari kumwe hano avuga ati amakipe mu Rwanda soka duye ikibazo cya gongo ni iki ngiki ikipe izi kizasohoka amatakini yagiye hanze yo gusohoka yo gukina ubu guhera kwa munani ni kwa munani guhera ku itariki ya mbere kwa kare gusa kwandikisha abakinnyi gake gake muri kafu APR ntiragura abakinnyi kandi yashaka wogoho ndi kukubwira ngo ayo nama amabanga turi kugenda twibirwa eh APR urutonde 13 sinabikubwiye umutoza ari he umutoza eh bazitoza se hoya nayo na andi nayo nandi makosa buri yange ntago nemera ko cyari furoshi yari umuswa ahubwo ni gute ushaka kubaza umusaruro umutoza uzanye abakinnyi akavuga ngo abakinnyi nzanye babyaza umusaruro ntabazi buriya nta nuko atagize giye cyerifuruje ntacyo mu cyerifuruje nta mukinnyi n'umwe yasinyishije yizaniye kuko nurabahure mu ikipe uriya munya uriya mugande uriya Tade Rwanga babanaga muri Djibouti injiniya wa mugani wanyu injiniya wa nguwo bari baratandukanye ntabwo yagize uruhare mu kumuzana muri APR ariko ugashaka ngo abakinnyi ikipe izanye batoze nibi APR niba hari abiri yasinyishije wenda itara bwa budasa bwayo ntakunda bwo kuvuga ngo irasinyishe ikazabivuga nyuma ese ubundi kubera iki bishaka kubivuga nyuma APR niyo strategy yayo ariko ntabwo ariko bimeze tuzabona bari kumwe na chairman basinye arewe umwe uzi ukwigana ukwigana uzi Simba na Yanga abakinnyi baramurika ariko amatransfer abazwi ahubwo se kugura mu rwisho ni ukugira ngo abantu batabavugaho hoye gapapu polisi ko bemera ko bafite amafaranga kuki baba batinya iki amafaranga baba bayafite baba batinya iki polisi uvuze polisi polisi yajya muri diwe na peri yajya muri diwe na peri niba umbwira Rayon Sports ndabizi neza ko polisi bavuze ngo uriya mukinnyi nubwo mushaka kumutangaye APR turamutangaho make kuri mwe ngo ariko ntimumutwara kandi babyemera abareyo shaka amarema agatima sha ongeye ubabwire ko niyo rija atabasinyiye ahubwo icyo nicyo cyamabaza umva ukuntu gahunda zimeze nicyo niteze mu kanya kamarema agatima sha mfite nambarenga bagiye kumuza ariko mbura yarako umva ko gati naburege yamwongereho burege ya prince nawe ngo very soon ari abantu bagomba gusinya akagenda gufata nk'APR ahubwo ita iramasa nka mitima akagenda gakina na Clement
Yakwari good signing. Oya. Yakwari good signing. Oya. Yabafata. Mitima wuri jani ashaka kuzahunga na ikipe. Nka Kevin. None se inzozi maximum muriza arakunga. Oya. Mitima ni umufana wa Rayo. Bira byanogorana ko yakina muri APR. Ubwo sibyo muri hari hatararenga rero. Ubundi uri mu kazi. Oya. Amaranga mutima ashira ku Rwanda. Garagara. Ariko abariyo namwe nibyo nabonye ntuze ari hatangaza ni kuri mikoro zawe. Muhire Kevin bira ntago ari byo. Bucya bucyana yandi. Na bucya bucyana. Bucya bucyana yandi. Ntabwo. Eh? Ntabwo. Ese nko bagiye ko kwikinira? Iyihe? EPR. Ntabwo bishoboka. Niba munyega akumva uko abaye. Ereka umunyarwanda yaraciye umugari ngo nzarya dutse njyame kare. Arongera avuga ngo na utuka ngo natamba kuruzi. Wanayituka da. Wayituka ugaciye ikirere. Cyangwa ukajya ukagendera hejuru y'amazi nka Sarongo sha. Cyetsuri sa wenda nakwemera. None. Cyetsuri nka Sarongo. None. Uri nka Sarongo umugari ntukureba. None. Ariko amazi agendera hejuru sha. Sarongo yaduhaye agatipe. Wanawe ngo ni igitipindi. Aho ngumva nkubwira. Ni green screen. Ari ngumva nkubwira. Ako gatipe muri kurema bareyo. Oya. Abareyo ikindi kintu gihari aho muhajiri yaviriye mu ikipe y'igihugu ibiganiro biri bigeze kuri 63%. Muhajiri yabwiye Rayon Sport ati nimba ari umwaka wa mbere muhajiri yeze agomba gukina muri Rayon Sport. N'ubushize sinzi uburyo bamudeviyishije yikanga agiye gusinya ku Kimihurura ariko ubundi byari bizwi ko ari muri Rayon Rayon Sport rwose nta gihindutse muhaje azakina Rayon Sport ino sezo ariko nta pressure iriho reka rwose ambarenga avugwemo kitazasohoka reka buregiye avugwemo ntizasohoka reka no muhaje aya makipe makuru ntabwo gikeneye guhanahana abakinnyi ubu bwabo bakeneye kwambuka hakurya bakazana abakinnyi bakomeye kuko mu Rwanda se nkubuka nkwibariza nk'uyu Aniel ija numva rwageze muri polisi rekareka wese gatariko rekareka ntabwo birarangira bite byarangiye rekareka byarangiye have yewe Aniel ija umva ukuntu bimeze diruye kwa n'umuntu aganiye nawe kuri telefone umva ukuntu bimeze mon telefone n'umuntu twaganiriye umva ukuntu bimeze avec ton telefone naze nkwe funyunyu ukuntu ibintu bimeze Aniel ija 45 millions fra ibyo birekewe Aniel ija ategereje we ubwiwe urumva yashakaga epi urumva iramwe nemfaguza se epi ara iramwe iri nemfaguza imwereka ko kuva rega chairman yabitangarije cyagiye match irangiye avuga ati turazana umunyamahanga urumva chairman ntabwo yarazi deal ya Aniel ija kakaranga umuntu kamaze kuboneka iramwe nemfaguza avuga ati turaza umunyamahanga unganya ibitego n'uwo dufite twatuvuye wo kumaza iki n'uruhe rwego twatuvuye keretse Aniel nta kintu ari umunyarwanda nibwo wenda twabitekerezaho niko yavuze chairman yego urumva Aniel ija ari nemfaguza Aniel ija kugira ngo mukure kwa Badinyo ugomba guhereza igipe ugesera 20 million urumva nicyo giciro cya Aniel ija Aniel ija akakubwira ati nawe ni nagikeye imyaka ibiri kugira ngo nyigusinyire ni inoti irangiye ya 20 ugomba guhituma polisi yabikoze ugahita umpereza inoti $2,000 by'idolari inoti $2,000 by'idolari pamaf sara by'umushahara avuye ku 900,000 yahembwaga muri Bugesera ndumva nahembwaga na neza mu ikipe mu 900,000 rwose muri Bugesera urumva arashaka rero kongera ikijana kijana ugahita inoti ya 2,000 ifunze rwose waramupfumbatije $2,200,000 Oya ngo byakozwe. Byihorere rero umva ukuntu bimeze. Arajya muri Rayo se. Umva ukuntu bimeze muri Rayo. Muri Rayo barakubwira ati inoti ya 40 yaboneka. Sibyo? Biciye mu nzira nziza. Arizo mu mafi ushaka kuzamo se. Abo mafi ukuntu bumeze. Baba Rayo badafite aho bahuriye ariko nababa basaza. Burya hari akandi gatsiko k'abareyo kandi. Kamwe bita iForest se. Apa ni forest? Iforest rivugwamo
baba zehe abasaza bayoboye bayoboye noneho hari abandi buryo bavuga ngo twebwe turi hagati na hagati ari bo barimo bahaji buri akanyabugabo okay urumva bantu baraho ngo bari hagati batari abakira cyane batari kwa kandi batari na babasaza barye abantu nko ni bateze ibazo abo rero niyo bateze ibazo ngo reka ngo bazana ngo ibintu by'ubwiyunge ngo reka twunge ngo prosperi ngo tumuzane ngo avugane na president babita abanyamuryiryo nino aha bavati ukomezanya nabo turaza tuyoboka abo rero ngo niwe washaka ngo kwikuramo ngo miliyoni veni ngo akazishyikiriza ngo Jean Fidèle bakamubwira ati nawe duhe veni twishyure anierija na Bugesera aze muri Rayon Sports hategerejwe confirmation ya Jean Fidèle kuko ntavugirwamo Jean Fidèle mukunda kuba ariko ntavugirwamo iri character afite ndayikunda ariko nange kangutangariza amakuru nahawe n'umujournaliste uri mu bashinjwa kuba barya ya police eh ishimwe rikare uramenye ntago ariwe gusa ninde arambwira ko ndarinje ni wowe eh onde ninje muri babiri gusa amakuru mukesha aravuga ko byarangiye kandi rwose nanjye simbe cyo kuba anereje adashaka ni ikipe twa police ariko Emifaya nimba ikipe ashaka ko ajyamo ni police kubera umubano wabo bafitanye oya confirm iyo nkuru twikomereze ntago nayi confirm mbiye pe oya confirm anereje kareka imyaka ibiri muri police aha eh ngaho nibere umva ahubwo yabakoze ikosa atazibabarira atazagera gute atazibabarira kubera iki anierija ikipe igiye gusohoka iyo Rayon Sports nahijya anierija wowe jya mu ikipe igiye gusohoka ugende utsinde nka Dinamo Zagreb kimwe USM Algeria ati kwifuza Diarra ntiyakinye mu mwaka umwe kuri akwitsinda avuye muri Rayon Sports ntubizi se cha ibyo ni iki anierija nimba ikipe akeneye yihinze ni chipe abafana chipe z'abafana no mu Rwanda ni ebyiri iye ni iye ni pyara nari turabyemeranye ariko hari ya mafaranga akene kandi rejase ubu ngubu aho akene sinzi umuntu wigeze kunsetsa ngo mukinyi ngo bavuze ngo ntaga kine amafaranga kine abafana azaba tanitsi isi wabateke azabafata sari bo yishyura inzu uwo muntu wasesengwe gutyo ninda kansetsa ni wowe sinzi umuntu twigeze kuvuga niba ari wowe ofu mike niba ari nde arambwira ngo umukinnyi runaka sinibuka n'abavugaga ngo ntakeneye ngo amafaranga akeneye abafana azaba tanasa bishyura inzu ikode azaba teka azaba gaburira umugore abo bafana akeneye nabi cyo adakeneye amafaranga bari abatipe baba bafitemo karakita y'abanyamahanga buriya nk'umunyarwanda ushobora kumbwira gutyo nkabyumva kubera ko aravuga ati ngemba mu Rwanda mu rugo ni mu Rwanda wedi wacu turanifashije gukina Rayon Sports nk'ikipe mu rugo nabonye bakunda nanje nkunda bizamfasha kuko sinzana kina hano ni mu rugo ariko nk'umunyamahanga biragoye twigire mu mavubi reka tubanze twumve uwo bita Imanishimwe Emmanuel Mangwende Ngwendese avuga ati rwose twe twiteguye neza cyane amaze kuba mu pro uteye ubwoba Imanishimwe Emmanuel Mangwende akura ntari mu kapiteni nk'abatanu kuri micro za Ferwafa ishusho B&B ndetse na Radio Rwanda bari harishye muri ekipe ya Faraba ariko muri ekipe y'igihugu ubu ngubu so Emmanuel nyuma y'urugendo rurerure umwitozo wa mbere n'abagenzi bawe waruherutse n'ubundi mu mezi nk'atatu ashize wasanze bameze bate nawe umeze ute mbere na mbere nabanza gushima Imana ko nageze aha amahoro kuri bagenzi banjye navuga ko igihe bamaze bakora tutari kumwe nabo n'abantu nsanze bari ku rundi rwego kuko urebye imyitozo dukoze natwe twaje dusanze bisaba ko tujya dufatiraho ntabwo byari byoroshye ariko urabona ko iminsi bamaze bakora rwose byari ibintu byiza barahantu bari bageze kandi heza twavuga ko natwe tuje bitari tugore kwita tukomezanya nabo hagati y'umukino n'igihe uba wakinnye undi cyane cyane ko ekipe yaba ifite inshingano nyinshi muracyafite iby'umuhanganira cyane nta masaha hafi 71 abiri abarimo nta mpungenge bigutera yo nk'umukinnyi cyangwa ntabwo uba wumva muri we harimo n'umunaniro oya navuga ko maze kubimenyera ubundi bitewe naho navuga ngo ubundi gukina ni ibintu nagezeho mbona ibintu bisanzwe ku buryo bishobora no kuba nsingiro n'ikibazo sinanabitekerezeho si ni ukuvuga kuza nkahita nzangaha bisaba ni ukubishyira mu mutwe gusa naho ubundi mpita numva ko rwose bisanzwe bikomezanya n'abandi Emmanuel waje mumaze gutakaza umukino na Rajahiti n'abacaho arushaho kuvuga ati bya kwafekta Emmanuel muri national ni ingamba ebyiri agifite tubwire kuri uwo mukino tubwire no kuri nuko wiyumva wowe nyuma yo gutakaza umukino
mbere na mbere wenda nagiye kuvuga kuri situation navuga ko nagaruka mbere situation yabibaye kuko no kuvuga ko nahari yatujye tuzigirira nk'izo situation tukaza muri championnat tukaba twatakaza nk'umukino wa duhi igikombe kandi dufite nka confederation cyangwa champions league kandi bisaba ko nyuma munsi mukino suriyo navuga ko nago ari ibintu navuga bindi mu mutwe ko kuba twaratakaje ariya bifite icyo biri buhindure n'ukuza ibibaye mu gihe gitoya cyane ngaba nabyibagiye ko kuma mbizi ko ari ndi birugamba ngiye kujyamo kandi narwo bisabe ko tugomba gutanga insinzi so navuga ko ibyabaye byarabaye naje bimeze nk'aho nabishyize ku ruhande kuko ndabizi ko nyuma yaha n'ubundi nta minsi myinshi mfite ndatansubireho kandi akina match biduhe nabwo igikombe so urumva rero nago nafite igihe kinini cyo kuvuga ngo reka mbitekereze kuko urumva ko deja byakica akazi urumva mentalite y'abahungu ukuntu imwe imaze guhinda eh cyane cyane urumva mpamvu ndi kureba uyu mupro yabaye umupro bitewe n'urwego rwa championnat akinamo ikipe akinamo buriya hari ukuba ukina ku rwego rwa championnat nziza ariko ikipe ukinamo ikaba ifite imyumvire mito yabite n'urwego cyane ariko fari aba n'ikipe yatwaye igikombe cya championnat harimo Casablanca na Niraja na Wydad ni amakipe akomeye ariko fari aba itwaye igikombe cya championnat muri CAF Confederation Champions League numva baravuyemo ku ma penalty ejo bundi aha ngaha sinzi ikipe bakuyemo atsinze penalty ya nyuma ari nayitsinda cyane rwose urumva ko asigaye n'umusinya umuntu bahereza gutera penalty ya nyuma n'umusinya cyane baba bamwizeye rero ntago byaba urumva ko confidence ari nyinshi kabisa ati aho nasanze imyitozo iri nese nkomereza aho ntago nasanze bari hasi oya nta nubwo kwanza bagomba kuba hasi kuko amakipe urebye amanota bafite n'amakipe abanje ayoroshye nabo bagiye gukurikizaho cyane rwose ni nko kubanza abanyarwanda bavuga ngo iki ngo nukubanza ibijumba bagiye kuri kadeseri sha bagiye ku kadeseri ubwo mena ntwari fiyakaro zabo uri mwizamu umwitozo wa mbere mu gihugu cya Cote d'Ivoire aho muje gukina na Benin umwitozo wa mbere wari umeze ute na ubwawe umeze urakoze cyane imyitozo ya mbere yacu yagenze neza so nyuma y'urugendo rusa nk'aho ari rurerure ukuntu ariko twabashije kubona amasaha yo kuruhuka so ndumva ko twese tumeze neza no ku giti cyanyu meze neza nuko ndi kubona abagenzi banjye bameze neza ndabona ko turi tari ku mukino ku munsi wo kwa kane itandukanyiro ziri hagati y'umukino wa nyuma mwakinnye na Madagascar cyangwa na Botswana imikino yo kwitegura naha ngaha muri imyitozo ubonye bareponda bate abavandimwe ya cyo navuga bameze neza so nkuko tumaze iminsi twitwa neza muri equipe nationale so ndabona abakinnyi bameze neza ikizere kirahari so numva ko byagenda kose tuzitwa neza ku munsi wo kwa kane tubwira ku kirere cya Afurika y'Epfo twabanye mu makuru na hantu waruri twabanye mu makuru hari imyuzure byinshi n'ubwo nyinshi wenda no gutaba Durban ariko Afurika y'Epfo uyirimo ari n'abanyarwanda bagira impungenge bataho bagiye kujya hari imyuzure tubwire gatoya ku kirere cya Afurika y'Epfo muri iminsi icyo navuga hano hari imyuzure ni hantu bita Free State no hari imyuzure ariko handi nta kibazo naho tuzakinira KwaZulu Natal nta kibazo gihari sibyo ko bari muri winter arakonje ariko ni ibintu tuba tumenyereye cyane so numva ko nta kibazo kirimo cyatari cyatuma twitwa neza cyangwa abanyarwanda basa nk'abahangayitse hano bamenye n'ibintu bya winter sha KwaZulu Natal Zulu Natal KwaZulu Natal ni ukuvuga ra KwaZulu Natal twebwe twishyiragamo ikinyarwanda ukumva birajyamo tamo yenywe bana twinywere e waruhita ushyiramo ikinyarwanda ukumva birajyamo Free State Stars yakinywemo na gishweka South Africa na agace k'ahantu akagira na ikipe bitira cyane Free State Stars mu mavubu urumva ku munsi wejo batazaba confidence zitabari zose ahubwo ikipe yave mu nzira bene ndaberereke ikipe tujye guhura bene irave mu nzira ariya so gukinira pica avantage bose amufana amayinga komande zombi se hoye nyine ntago bavugira imbere y'abafana oh okay nagize ngo nabwira wiko kandi abanyarwanda baratugirana umubano wana baba ugirana ibyo ngibyo ntimukabimbwiye ibyo ntimukabimbwiye nabo bawugirana nka Senegal niho gukinira muri Senegal buriya twebwe bagufanaze cyane banze ndewundi ako ntimukatubeshye oya twebwe urwanda na Cote d'Ivoire tubanye ariga umubano ubukamubwire umubano ushobora kuba ushingiye se bise ari ibihugu babibanye nabi ariko umubano w'ububanyi n'amahanga guhererekanya kose gatoya ntabwo abonye ko kubera umubano utari mwiza hagati y'u Rwanda na Congo uwo bita Samu Ikuna amukwiye gusasifura match se oya yewe byo mubwira ntabwo umubano wo bibaho rewe politike ntabwo byamukura mu rugo ngo bijye kumwereka amavuye ngo kuba ababanye neza umunya Senegal icyo banze gikura abantu mu mutwe umunya Cote d'Ivoire
bashobora kubona banyine yawe niyo kipe ya Benin icyo gihugu cya Benin kuturenze oya ariko twe tubanze tumenye ngo ikintu cyambere tucyo kwishimira nuko abanyabene nuko batari imbere y'abafana babo ubushize muri Benin bari imbere y'abafana babo nakwibutsa muri qualification nako twari kumwe tubabanze igitego ariko kuba abafana baratu ewan wabonye nakaga twime kadukoze buri uriya muntu nawe yahujwe n'abafana uriya mu protocol wakoze ari nyuma ya fiakere eh wakoze ugafata n'abafana bamubwiye ati irya twime gumye yihanaguza sime kacu sha irimo amarozi neza cyikuraho irozi ribarira cyakiranyo yagiye aya fiakere yari hanaguraga bisanzwe wavuga ngo iyo umuntu agiye kuvuga icyo iyo umuntu agiye kuvuga amarozi agiye icyo ashingira ati ye baba ye iswime iragiye igitego kiri Nese kuki yagumyaga? Kuki yamutera yakoraga seva kajya kwenda? Hari hari kubira. Hari hari kuri temperature kuri rwo hejuru. Isuba ryari ryinshi. Karaka isume kari karimo barafu nicyo nkukundira. Eh cyane. Ewa ariko umva nkubwire. Icyo nzi cyo. Niba ari uburozi burutanwa. Niba umuntu uroga babizi technique kuki batekereje ko karoza uburi nuko nabara abarozi. Eh cyane. Burarutana. Ariko aranjije bati karaga swime. Karaho dukorera. Bakigakuraho. Tayari. Kadukoreraho sha twitereke. Anyarwanda burana niba koko bibya bibaho umuteguro. Yanze Jean Claude ngo arabivuze ariko. Ibintu by'amarozi mu Rwanda. Nore se ndori se yabivuze ngo bakamera. Ndori bakame nti yamuti amabuye se. Rwose. Buri ibyo byanduye ntago tubizi neza uko bakame yaraje nyuma kandi yakire nyuma. Aramuvuguruza mubwira ko ari umusazi wayayuwe nibyo byo bwenge. Eh. Aki ibintu byo mu Rwanda byo by'amarozi. Bayafite ari mu kibuga gusa gatsinda. Bitwaye kira ko batazaza kundoga. Zaba ari ibibazo bikomeye cyane. Ahubwo namwe ngo nimugumya kubyijandika mu bwe bw'anyamakuru. Bazabatsa muriro nimugumya kuvuga iby'amarozi. Namwe muzajya baroga. Baturoga kugira ngo bigende gute? Bakuroge wenda nko kuta kubitinya. Ibiki? Kuvuga ibirozi. Asi ubundi wewe ntibakurozera. Cyenda urabikoresha. Nkunda kubibona ubikwepa kwepa. Bandoze iki? Kutabivuga abaruzi barakwegera kugango tuzakuroga ari nako umunyamakuru ari nako nkuru tugiye gusorezaho akabana umukomedien utewe ubwoba bamwita The Lamb John Joshua yamaze kuba avuga ati rwose ngiyewe ubushobozi mfite hano muri Amerika reka mbohereze mu Rwanda hashingwa ikipe yabana bakiri bato bazajya bazamuriramo impano numugana azari kura mujyana eh ya mujyana numu haruka ari umukomedi meze ngo waje niba tabere pastor eh genagira na makuru ya kende zambeshya oya hari andagira no mu rwego rwo gufasha rero impano z'abakiri bato bazaho bamenera arakibuka kibonge kare bamenyekaniyeho cyane eh cyane yaje mu Rwanda burya tuba turi kumwe nyagasani eh abanyagasani nyagasani eh cyane kabisa Ramjan Foundation rero agiye gushinga cyo kwakwita nkirerero ishuri abana aba providing ibintu byinshi bigiye bitandukanye akabarera bakiri bato we none wakajya yirwariza bakuze umwana akirwariza oya Ramujani niba apere umwana yamwifuje adiringe na Ramujani cyane ubwo agiye gufasha donc nkuko coach Gary yashoye muri Kigali University ibivuyemo bikamu cyane Ramujani agiye gushora muri football eh bidahombye akaba ari akantu keza cyane pe bidahombye akaba ari akantu keza gusa ikibazo abo bana bazatanga umusaruro ariko kubera ko ari igikorwa kiwe azashaka bashobora cyane azana gikurikirana yababajwe buri bitandukanye nibi biba birimo leta Ramujani yababajwe na wa mwana wagiye kurega kwa his excellence avuga ati banze kumfata kandi nshoboye wa mwana Kenisi yahisafata mu ikipe ya Toyi yaramubabaje cyane nkeka yahise mpamagarange yatabwe Bob koko arabana bapfukiranwa kuri rugo rwego kwere arabiyobe wese ntiyavukiye oya reka amaze imyaka nkinga muri Amerika nambabare mu Rwanda ibyaho turabizi urumva rero ubwo nawe icyo hundira abantu biteretesha bafite amafaranga atavuga ati aho kugira ngo njye mvuga gusa ntakora reka nange nterekemo ibikorwa byanjye niyo waba ari abakinyi 20 nkazamuramo 5 zaba ntanze umusanzu nawe kandi bizabimugaburira nawe kandi bizabimuha amafaranga cyane ubwo urumva ko ramujyana ni ikintu cyiza pe ikintu cyiza kwiga no kwiga n'abandi bamwigireho bafite ubwo bushobozi abantu bafite amafaranga ngiye rwose uranka ko cigahera amafaranga umbwira afite niba ubuta ntera igipindi eh ashaye muri foto yashwa n'undi mukino ntawo nta kibazo nabonye imikino y'intoki ari igira amafaranga mu Rwanda cyane washoramo ariko se muri RGB eh washoramo muri RGB se sarimo cyangwa gashora eh mu muziki ariko bashoyemo ta Ashe mu muziki. Ako umuziki ntugurwa umuki uyabaye mukuru ntagurwa. Burahari rebo zigura abantu eh cyane.
kona numva si wakoze transfer yakobora move ava mu Rwanda ajya muri Wasafi hoye ngubu ngo nose ntaguzi ko Platini yavuye muri Kina Music ahita ajya muri 1% no bamuguze 150 1% ya ndiyo muri Nigeria iyo ntagika eh niyo hanze eh hanze niyo mu Rwanda nkamvuga nkaba numva ntayizi oya 1% 155 niyo fakuri Bruce Melody fakuri byo byabateka amva uko wabuzemo ubwo wabuzemo ikwaca nawe umeze nk'abandi ngo yagiye kontire yawe kubera ko bataguhamagaye ngo gupfumbatisha ujya wemera eh ya wemera ko tugere na wemera nubwo ntemera Melody rwose ntamuki arya ngufana ndi eh ngufana de Ben Ben rwose tigre ako se sinaramuzi ako datura twarahuye da twarahuye nange ukunyomoza nange ukunyomoza mfite ifoto twarahuye oya yari video apana banchiri foto dufitemo kabiri twarahuye kabiri de Ben kwa Austin rimwe twasanye abantu uze be narabagaye ariko kuri wa munsi baba munsi na kanyuzemo yashuje umuntu abose amabonso ahita mufata gutya musubiza inyuma afite nuko eh amabonso akora nk'amarobo umva ababwire mwa amabonso mujye mukoresha umutima n'ubwenge kurenza ingufu mufite umuntu yarambabaje de Ben ramushuhuje kandi bituje aramuhirika bitana yari umuntu yarateruye naza ndakomakoma ubwo aratewe kendizi oya kendizi we yari umukameramani wanje ntawe ari kumukora ahubwo ari umukameramani wibunzaga imbere ya ba de Ben cyagi eh yanari yaje aterura mwashya abati nkurenzire mu gihe barabatipe ariko mukwiye kujya akoma nawo gatiyana byihorere oya mujye mubaganiriza kuko kugira imbaraga gusa zifite control bararenganya bya de Ben tubyihorere oya no ku kibuga njya mbabona ntago ari bya de Ben gusa no kuri stade barabantu bakoresha urusoje ngo yigere hari yakuru eh urya ngumufana yigere hari yakuru kandi mu bouncer aramurya se yaje ariko ibyo bita ibyo bimeze nka bya nabonye kugenda kuri tapping umustar ariho nabwo nabonye bakubujije ngire cyane ni yabo se cyangwa barabastar ni imana hari ikintu kimwe kwigira muri mike ashaka kwishakira ibibanza muve kuri ejide niho harimo ibibanza byiza cyane hari ya muri mike biteye ubwoba kabisa byagufasha kuba wagira gute wakwicururiza ibicuruzwa byawe bikagenda ari abantu hano bavuga bati nge nashora he shora mu kubaninga amasedesha ariko bobo najya avuga ibibanza mujye mwumva mu cyari byo twita amaza kodeshwa y'ubucuruzi sibyo hano muri sheke rero tubyita ibibanza muri mike ara muntu utabyumva neza amaza kodeshwa ubucuruzi agapariseri wacururizamo muri no Kigali gahendutse kuri make gafite umutekano wizewe kongera n'icyubahiro ariko katanyagirwa kakongerera valeri y'ibyo ucuruza kumva ngo uri hariya ahantu honye mukini ndani mu mujyari ya parking nziza isesuye waparika imodoka waparika moto waparika migaru zabo harangitse yeberarimo munsi ya rompwe neza inyubako ya Mike geramo rero ubashe kuba wababaza ubuyobozi bwa Mike rwose wabwira ati twebwe turashaka kwicururiza muduheke mufite ibibanza bingana ibibanza birahari byinshi ariko waba wegeranye rwose na mutesiskovia fashaka ndashaka kubonegeranya na Scovia rwose mutesi afitemo shop ari yitwa Scovia Fashion Shop mwegeranye niba umwemera ukajyuza akajya muza ku kazi mukaramukanya cyane mukaganira nk'abakiri muvuga ati aha nakongera ibi ngo se Scovia dushatu dodo bajya kera bajya gatubwira ngo adresse y'umukene n'umukire baturanye pe sibyo n'umuntu avuze ngo nsanga muri mike iruhande rwaho Scovia akoresha umusesenguzi umunyamakuru akoresha nta utazi natwe rwose kujya ngo turange aho tuba kakira turava nta hafi ya ambasade ya Amerika bugire umugoroba mwiza cyane ni Bob 24 Residence rwa Gasabo Sports mukomeze mukande subscribe nyabo n'abintu bigende neza cyane.